Niba umushyitsi aje guteka, ubwo nta biba birimo. Njyewe noneho nanakemera nkanabwirirwa, ariko umushyitsi mpaka nkamureka akava aho ngaho. Wowe? Tukaza kurya yatashye. Kwa mugabo warasaze. Ntabwo nsaze, naba ngize Imana. Kumera neza si ukubuhumeka, kumera neza ni ugukira ukajya mu rutonde rw'abaherwe nk'abandi. Ya, mu cyaro ariko haba abaherwe buriya, nuko batamenyekana wenda muri simbizi mba ari guverinoma y'u Rwanda, ariko bakiri mu cyaro barabo. Kandi papa wanjye twari dutunze n'inka, akahereza n'inka abantu. Abaherwe bo mu cyaro si babandi batunze inkoko isani isa? Inka? Kava kagira inka ifatwa n'umuraramo, igahita ikora iki? Ni umuraramo, hari ibyo inka zirwara ubwo igahita igera bakayirya, nta nubwo bayirya, bahita bajugunya ngo yiyishe. Bajya baza baje kuneka. Ibaza umuntu aje kuneka atwaye amakuru, atwaye n'ibiryo, baratuboneranye. Igashira. Kandi Iyo umuntu ni wowe- w'umushyitsi yaje mu rugo rwawe, ikintu muba mugomba kuganira ni ibintu by'ako kanya. Ntabwo mugomba kuzanamo ibintu byo mu rugo cy'abamenye ngo urugero nabo tubanye gute. Muganira iby'ako kanya, amakuru ni meza, ukamwakira agataha. Oya, ujye ubahereza amazi banywe. Amazi aba ahagije. Nanjye uremera yuko nitugenda mu bagabo bagenzi bawe cyangwa mu yindi miryango, bakavuga ati ruriya rugo ni ibisambo n'iki, ayo magambo uzayirengere. Wowe bagomba kunenga, niwe uteka. Ehe, wabyumvise? Kunenga wowe, niwe uteka.